yaranyirukankanye ni modoka ni modoka yaranyirukankanye namanuka bona ndi ndengari ari buze ku pedisi I'm going namanutse ndamanuka njira hagarara kuri iyi arambira ati reka hama hamwe nkugotomere ni kwa kuri hama hamwe nkugotomere nambwa ntugotome nawe bakugotome ngo bandise kwa gatatu w'icyumweru cyashize nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe umunyamakuru wa BTN TV yabagejeje inkuru y'umuturage witwa Hitimana Anastasia watakambiraga inzego zitandukanye ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngatabarwe mu maguru mashya dore ko ari no kwishinganisha mu nzego zitandukanye avuga yuko ngo umugabo witwa Muhinda Dawidi ngamuhoza ku nkeke umunsi ku munsi kugeza naho ngamukubita nyamara ariko ngo yamuregera inzego zitandukanye ntizigira icyo zimufasha uyu mubyeyi witwa Hitimana Anastasia aya magingo nakiri mu mwuka wazima kuko yamaze kwicwa uriya mubyeyi wapfuye yari mukuru wanjye twosibere rimwe ibi bijya kuba yarabanje arishinganisha ishinganisha muri RIB yishinganisha mu nzego za televiziyo yishinganisha mu nzego z'umutekano ariko byarangiye bamutema gushya ugereranyije n'ukuntu yatakambye agatakambira RIB agatakambira abashinzwe umutekano akishinganisha ubona ko hari ikibiri inyuma ariko ndabasabye baturage musura umuryango wapfushije musura na Fortunata ufite umwana wamukiye uyu nyakwigendera Hitimana Anastasia kwa gatatu w'icyumweru cyashize mu nkuru BTN TV yabagezagaho yavugaga yuko ngahora atotezwa n'uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngamushinja yuko ngari umurozi ndetse ngaruga umuryango we ni nyuma yuko umugore ngo Muhinda Dawidi ngo yasenze akerekwa avuga yuko ngo uyu mugore ngari ubarugira umuryango ibyatumye ngo uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngamuhoza ku nkeke akamukubita ariko abakozi ngo ba Muhinda Dawidi ngo baje gukora igisa nk'imyigaragambyo maze ngo batangira umubyeyi mu muhanda bamubwira ko ngo nadafunguza uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngo baza kumwereka uyu mubyeyi ngo yakwiyemo telefone ngo maze atangira kubakamera ari coding ibyo bavuga umwe ngamuca muri humye agenda azana umuhoro ubundi amukubitisha mu ijosi tamukubita no mu mutwe uyu mubyeyi aratemagurwa karahava maze ahasiga ubuzima uwakoze ibi ngo yahise yigamba ku mugaragaro muri aka gasantere avuga yuko ngamaze kwica umugore witwa Hitimana Anastasia maze ngabyigambira mu mbaga y'abaturage yewe nari mvuye mu kazi mpageze sanga abahungu barimo barabyina mu muhanda kandi abahungu barimo babyina mu muhanda bavuga ngo bazajya gusura muzeheje havuyemo umuhungu umwe akomeza azasatira mu mukecuru ngo nyakwigendera aramubaza ati ariko siko niba ubyina usanga ubundi ibyo ni ibiki mwatanye ni pawa igarutse ni ibiki muri ababyinaga harimo n'abagore harimo n'abandi bantu b'abana benshi barigende hasigara umuntu umwe uwo nguwo umwe we asigara avuga ati wowe uri mama wacu ariko nubwo uri mama wacu uri mubi uri umugome tari kuko byamera kose turamuzana byaje kurangira mukwe nawe si nabatayimo kuko ntabwo umuntu muzima umusore w'imyaka 25 26 abatari yanga ku buryo yagenda agatema umuntu ntacyo bapfa umuntu yaje abereye nyina wabo aratemba aracoca ararangiza bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngo intanda yo kugira ngo uyu muntu yicwe byaturutse kuri Muhinda Dawidi aho bikekwa ko ngo yaba yaratanze amafaranga muri aba bakozi kugira ngo umaze ngo uyu mugore yicwe kuri iki cyumweru byaramarira n'agahinda kenshi bashyingura nyakwigendera Hitimana Anastasia bamwe mu baturage ndetse nabo mu muryango wa nyakwigendera barifuza yuko ngo bahabwe ubutabera maze ngo yukubwe Imana Tiyofiri akahanirwa icyaha yakoze cyo kwica umuntu ndetse ngo barifuza no kuzamenya icyo yajijije nyakwigendera kandi yarasanzwe ari nyina wabo baturage rwose iyo karitsiye yangaga uyu mumama bose umva bose babaha igihano ubu mu mudugudu harimo abantu benshi ubu mu rugo twegeranye bavuze induru n'isoko ngo numve ibyabaye nabona binaniye ngo muruze n'abandi bahaze
turamushyinguye rero ariko icyo dusaba turasaba ko ubutabera bwaba amaso bugacukumbura icyihishe inyuma ya biriya bintu yakorewe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ntongwe Nahayo Jean Marie Vianney aganira na BTN TV avuga ko ngo uyu keko wo kwicanya kwigendera yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenza cya Ribu ndetse ngo n'uyu bari basanzwe bafitanye amakimbirane uyari yaramaze gufatwa ngibi byose bizakorwa mu iperereza n'urwego rw'ubugenza cya Ribu. Uyasabye abaturage gukomeza kwirinda amakimbirane nkaya akunze kuvamo impfu nk'izi zitunguranye. Wakoze icyaha yarafashwe arimo kutabera afungiye kuri station ya police ya Ntongwe hanyuma ubugenza cyaha RIB irimo irakora iperereza yimbitse rimenye impamvu zamuteye kwica nyakwigendera. Ntabwo twajya mu mwanya w'ubutabera tureke ubutabera bukora akazi kabwo ngo abafite aho bakekwa bari mu maboko y'ubutabera bafungiye kuri police station ya Ntongwe. Ni bangahe bafungiye? Abantu babiri. Mu mbaga y'abaturage benshi batandukanye bari baje gushyingura umurambo wa nyakwigendera byaramarira n'agahinda kenshi akanakumiro kabereye mu karere ka Ruhango. Kumva umugore wari umaze igihe kinini yishinganisha mu nzego zitandukanye yaje kwicwa atemaguwe. Nyakwigendera Hitimana Anastasia yitabye Imana ari mu kigero cy'imyaka 54 asize abana batatu. Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV. Ngendi Mahoro Samsoni ahandi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ntongwe ndi mu kagari ka Nyakabungo ndi mu ntara ya Majyepfo. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 25 z'ukwacyenda 2023 nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo y'urupfu rwa Ngoma Yubu w'imyaka 41 y'amavuko wasanzwe mu cyumba cy'inzu yabanagamo n'umuryango we yiyahuye. Wasanzwe mu cyumba yifungiranye mu nzu yabanagamo n'umuryango we ngaho yasanzwe mu kagozi yamaze kuva kuri yisi ya Rurema. Bamwe mu baturage bavuganye natwe ku murongo wa telefone badutangarije ko icyabateye intimba n'agahinda ngaruko Ngoma Yubu kuva yakwikira mu mugozi mu ijoro ryo ku itariki 24 rishyira 25 ubuyobozi bwanje kugera he iki kibazo cyabereye mu rugo iwe bakicurugi bakamufata amafoto ariko ngo bikagera ku isaha y'isaa 6:25 z'amanywa nta buyobozi bwari bwabatabara ndetse ngo babe banafata umwanzuro wo kuba nyakwigendera yashyingurwa. Nijoro dore ko ikibazo kimeze tukimara kumenya amakuru bahamagaye ubuyobozi yabikoze yikingiranye mu cyumba ubuyobozi bwaje mu gitondo mu icuruki basanga ko ari mu mugozi aramanitse baranafotora gitifu baragenda na n'ubu umuntu ari mu nzu nta makuru yandi ngo bategereje RIBU. Ese abaturage bafite ikibazo nyine twe turashaka kubufasha kugira ngo leta izidukemure ikibazo abaturage tumenye uko twifata. Yari umuntu usanzwe aho muri karitsiye winywera inzoga akanyuzamo agashwana n'umugore akagira gute ariko twebwe icyo dushaka ni ukugira ngo ubuyobozi buze nibura bwohereza abaturage niba ari ukumana bamukamushyingura niba se ari aho mutwandika abaturage baruhuka. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugina Bwana Nsengiyumva Pierre Celestin ashimangira ko ngo ubuyobozi bwatabaye ariko umurambo wa nyakwigendera ukaba utigeze ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro ngo kuko ari cyo bavuganye n'imiryango bakaba bategereje gushyingura ngo nayo kijyanye no gushyingura bigenwa n'umuryango. Byatumye tumubaza nimba baba bamenya amakuru y'icyaba cyatumye Ngoma Yubu yiyambura ubuzima mu ijwi ryavuga ko mu kiganiro bagiranye n'umuryango ngo Ngoma Yubu yari yabwiye umugore we ko arambiwe kuryamana nawe ngo kandi akaba yari afite n'ikibyimba cyamuteraga uburibwe bukomeye. Ibyatumye yifungirana mu cyumba ngo mu ijwi abwira umugore ati uzanderera abana ngo niko guhitamo amahurugi yishyira mu mugozi. Turabizi ko yiyahuye ariko amakuru twamenye nuko yari afite uburwayi nimaza kubwira umugore we ko kuryamana nawe bimubangamiye umugore ajya mu kindi cyumba nyuma aza kubwira umugore we ati uzanderera abana ariko abimubwira yarangije gufunga nyuma rero umugore yatabaje biza kugaragara ko yahise yiyahura. Rero ubutabazi ubuyobozi bwahageze kandi ibigomba gukorwa byose byakozwe. Burya gushyingura umuryango
niwo ufata umwanzuro w'igihe uzashyingurira ariko ikibazo twagikurikiranye dufatanyije na Ribu kuva uyu munsi bafite uburenganzira bwo gushyingura. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mugina yaboneyeho kugira inama abaturage ko batakagombye kuzajya bihererana ibibazo bafitanye mu miryango mu rwego rw'uko bakagombye kubagira inama ndetse bikanavugutirwa umuti ko kwiyambura ubuzima atari cyo cyemezo cya nyuma gikemura ibibazo. Nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuga ibi, ku ruhande rw'abaturage bavuga ko Ngoma y'ubu ngo yari asanzwe adacana uwaka we n'umugore we ngo kuko hari igihe yajya agasoma agasembuye ngo ubundi we n'umugore bagafatana mu mashingu. Ibyo bakeka ko amakimbirane ya hato na hato ari kimwe mu byatumye Ngoma y'ubu yishyira mu mugozi akiyambura ubuzima. Ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kamonyi.